Okay, abana ndabashimiye ko rero uno munsi mwitabiriye, tukaba tugiye kwiga ikintu kijyanye n'icyo bita ibibazo bikunda kubazwa ku kibonezamvugo. Iyo tuvuze ikibonezamvugo rero ugomba kumva ko bashobora kuzakubaza wenda nko kuvuga ubwoko bw'amagambo aciyeho akarongo, bakaba bakubaza kugaragaza intego z'amagambo aciyeho akarongo n'amategeko y'igenamajwi yubahirijwe, ndetse bakaba bakubaza kuvuga inteko z'amagambo. Ubwo ku kibonezamvugo ujye uhita wumva ibintu nk'ibyo ngibyo, ndetse kandi bashobora kuba bazanakubaza no kuvuga imimaro y'amagambo aciyeho akarongo, ibintu nk'ibyo. Uyu mwanya rero tugiye kugaruka gusubiza ibibazo bigira biti ikibazo cya mbere kirabaza kiti: shyira iyi nteruro mu bindi bihe bibiri bikuru by'inshinga. Ahangaha mutege amatwi mbigishe. Iyo tuvuze ibihe bikuru by'inshinga ubundi ni bitatu. Hari icyo bita inzagihe, urumva ni nza, ubwo ni igihe kizaza. Hari icyo bita indagihe indagihe n'impitagihe. N'impitagihe. Urumva indagihe ni igihe tugize gute sympathique, ni igihe turimo. Iyo tuvuze ngo impitagihe, impitagihe ni igihe cyavuyeho. Ni igihe cyavuyeho, cyashize. None se Songa, iyo tuvuze aho inzagihe wumva icyo ari cyo? Ubyumva ute? Ni inzagihe, wumva inza, ni igihe kizaza. Ni igihe kizaza. Urumva mu bihe bitatu bikuru by'inshinga hari icyo twita ibyabaye kera n'ibiriho ubu, ndetse n'ibizagira gute, n'ibizaba. Iyo tuvuze ibiriho ubu nibyo twita indagihe. Iyo tuvuze ibyabayeho kera ni icyo bita impitagihe. Iyo tuvuze ibizabaho kera ibyo nibyo bita ni inzagihe. Icyo nicyo bita ibihe bitatu bikuru by'inshinga. Aha rero batubwiye ngo shyira iyi nteruro mu bindi bihe bibiri bikuru by'inshinga, bivuze ko iyo nteruro bayiguhaye mu gihe kimwe, hasigaye ibihe bingahe? Bibiri. Muri ibyo bihe bibiri bishobora kuba ari indagiye cyangwa ari impitagiye cyangwa ari inzagiye. Ariko reka dusome ino nteruro, irahita ikubwira cyangwa irahita ikumvisha igihe iherereyemo. Abahinzi bakunda guhinga mu gihe cy'imvura. Ese Songa cyangwa se Sympathique, mwe mwashobora kunsubiza ino nteruro murabona iri mu kihe gihe? Abahinzi bakunda guhinga mu gihe cy'imvura. Iyi nteruro ndabona iri mu ndagihe. Iri mu ndagihe. Songa, niko ubyumva nawe ra? Yego, yego. Niko ubyumva. Okay, urakoze cyane. Noneho iyo tuvuze ngo abahinzi bakunda guhinga mu gihe cy'imvura, urumva turimo twumva ni indagihe cyangwa se ni ibintu turimo tugaragaza by'aka kanya. Nidushaka kubishyira mu mpitagihe, ubwo urumva ni muri bya bibiri bikuru by'inshinga batubajije bindi bisigaye. Nituvuge ngo mu mpitagihe, Songa turavuga gute? Natuvuga mu mpitagihe turavuga ngo abanyeshuri ntabwo ariko handitse abahinzi. Abahinzi bazakunda. Oya Sympathique mwunganire. Abahinzi bakunze guhinga mu gihe cy'imvura. Bakunze guhinga mu gihe cy'imvura. Urumva aho ngaho ni mu mpita, aho ni mu mpitagihe. Siko bimeze? Songa ngaho shyira mu nzagihe twumve. Ubwo ni ibihe bimeze gute? Bya kera. Ni ibihe bizaza. Ni ibihe bizaza. Ni ibihe bizaza. Okay, ubwo twavuga ngo iki? Twavuga abahinzi bazakunda guhinga mu gihe cy'imvura. Sympathique, niko ubyumva? Nanjye niko mbyumva. Bishyire mu nzagihe twumve. Abahinzi bazakunda guhinga mu gihe cy'imvura. Cyangwa se bazahinga. Utavuze ngo bazakunda, ukavuga ngo abahinzi bazahinga, abahinzi bazahinga mu gihe cy'imvura. Urumva ni ibihe bizaza, ni inzagihe. Ubwo mu ndagihe twabonye ko ari abahinzi bakunda guhinga mu gihe cy'imvura, ndaho mu mpitagihe tubona yuko mu gihe cyashize abahinzi bakundaga, cyangwa se ukavuga ngo abahinzi bahingaga mu gihe cy'imvura. Yego, ubwo ni nk'uburyo navuga ko buvugitse neza mu mivugire y'Ikinyarwanda. Turakomeza rero. Ikibazo cya kabiri kirabaza kiti: andika imimaro y'amagambo aciyeho akarongo. Aha rero nibajya bakubaza ngo vuga imimaro y'amagambo aciyeho akarongo, Jya uhita wumva ibintu bitatu. Uzasubiza iki babikubaza mu kizamini cya leta cyangwa se no mu ishuri gusubiza ikizamini uzaba wabajijwe? Iyo bavuze ngo imimaro y'amagambo, ujye uhita wumva ko ushobora kuza gusubiza icyo bita ruhamwa, cyangwa se ipfundo ry'interuro, cyangwa se ipfundo ry'ubutumwa, ndetse n'icyo bita icyuzuzo. Mu mimaro y'amagambo rero, iyo dufite interuro, iyo nteruro ishobora kuba igizwe n'icyo bita ruhamwa, ndetse ikaba igizwe n'icyo bita ipfundo ry'ubutumwa. Iyo mvuze ipfundo ry'ubutumwa, ni nk'ijambo uba ubona ko riri hagati na hagati, riramutse ribuzemo iyo nteruro itaba ivugitse neza. Urugero, abanyeshuri bakoze ikizamini cy'Ikinyarwanda. Urumva nimba ndamutse mvuze ngo abanyeshuri bo bakoze cy'Ikinyarwanda, urumva ntabwo bivugitse, haraburamo ikintu. Ariko mvuze ngo abanyeshuri bakoze ikizamini cy'Ikinyarwanda Sympatique, abanyeshuri ni iki? Abanyeshuri ni ruhamwa. Songa, ikizamini buriya kirimo kiragaragaza iki muri ino nteruro? Ikizamini ni ipfundo ry'interuro. Ni ipfundo ry'interuro cyangwa rikaba ipfundo ry'iki? Ry'ubutumwa. Murakoze cyane. Abakurikiye Damas Teach TV mwese turabashimiye cyane, tubitsa gukora subscribe. Nimba ukunze video yacu, kora like ndetse na comment, utibagiwe no kubisangiza n'abandi ukora share. Turabakunda cyane. Thank you for watching.